arariye ndangije rero nsohotse mbona umukecuru arimo aravuga ngo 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 undarangira turiya mukecuru niwe arimo ahamagara ndamwitaba ni mukecuru ngo ye mwa ni karame mukecuru ngo barambiye ngo uri umwuzukuru wa Verediana nti ngo none se ngo uri cyacyuzukuru cyacyurutwe nimbaraga z'agakingirizo ko kubesha bitabiri icyo gikorwa ngo mutababara mukababara ariko aba yapfuye aba yitabye imana yananiwe kwitaba imana bakigi inama agiye ari umusinzi agiye ari rararara ngwino none ha witaba imana mugi inama ejo uzapfa ibintu muza mubesha besha kariya n'agakingirizo kugira ngo abantu batiheba batujijisha abandi tugahagarara hano ku ruhimbi barakagira yari umuntu mwiza ya yu kandi harimo uvuga ati sege wahera amadini n'amatorero muzatugenzurira ikintu cyo kubeshyera ku murambo muzakitugenzurira abantu bose bapfa ni beza ariko ndugu yango no mwisi hari ibintu amaso yacu atarabona ninaha imana izagira ibindi bintu kwereka kuko hari ibintu utarabona utarabona ari ibintu utarabona rwose nk'umuntu urira ku isahani ya plastike ntabwo azi ubwiza bw'idongo hari abantu bimutse ku madongo batakiyariraho nk'umuntu urisha ifurusheti hari ufurusheti bugura 150 ntabwo azi ko hariho n'agati kagura 18,000 ibyo ni ibintu byiza amaso atarabona umuntu washatse umukobwa mukoye 150 hariho n'abakwa 20,000,000 ibintu byiza biriho nuko amaso yawe atarabibona umuntu yorose ishuka yaguze yitwa runyerera aba yiyoroshe ariko hari na jyewe nzi ishuka y'400,000 ishuka gusa ebyiri zigura 400,000 kuvureri igura 500,000 ubwo ni ukuvuga ngo amashuka abiri na kuvureri n'udusego tubiri ni 1,000,000 Zaburi nshya twihute vuba vuba dufate bibiliya dusome ijambo ry'imana mu gitabo cya Yesaya igice cya 43 dusome duhereye ku murongo waho nibura wa 16 tugende tugeze ku murongo nibura wa 20 wonyine twumve ijambo ry'imana rivuze Yesaya igice cya 43 umurongo waho wa 16 tugeze ku murongo nk'uwa 20 twumva ijambo ry'Imana amen haranditse gutya ngo umva ibyo Uwiteka avuga ari we waremye inzira mu nyanja agacisha inzira mu mazi menshi agasohora amagare n'amafarashi ingabo n'intwari baguye hamwe ntibazabyuka bazimye nk'uko bazimya imuri bya kera nimubyibuke kandi byashize mwe kubyitaho dore ngiye gukora ikintu gishya ubuko kigiye kwaduka ntimuzakimenya nzaharura inzira mu butayu ntembesha imigezi mu kidaturwa twakire neza ijambo ry'Imana dusome muri Mariko igice cyaho cya 7 dusome umurongo waho wa 31 twumve uko ijambo ry'Imana naho rivuze Mariko igice cyaho cya 7 umurongo waho wa 31 nibuze tugeze hariya hakurya ku murongo wa 34 haranditse gutya ngo ava mu gihugu cy'Itiro anyura i Sidoni agera ku nyanja y'i Galilaya anyuze hagati y'i Dekapoli bamuzanira igipfamatwi kandi kidedemanga baramwinginga ngo agishyireho ikiganza agikura mu bantu aracyihererana agishyira intoki mu matwi acira amacandwe agikora ku rurimi arara amareba mu ijuru asuhuza umutima arakibwira ati efata
sobanurwa ngo zibuka twakire neza ijambo ry'Imana. Nimba turi hano twese tubyibuka nk'abashyitsi n'abasangwa dufite intego y'igiterane iryoshye, uyibuka ninde? Twumva uyibuka, umva uyibuka. Intego iri hano y'igiterane iravuga ngo Imana irashaka gukora ikintu gishya, irashaka gukora ikintu kandi kizumvikana hafi na kure. Iyo rero abantu bavuze cyangwa kubera ko twavukiye mu makuba, tuvukira mu byago, tuvukira mu nzara irambye, tuvukira mu bukene buganje, iyo Imana cyangwa havuzwe ngo Imana igiye gukora ikintu gishya, umuntu wese yumva ari inzara iri bushire, umuntu wese yumva hari ubukene bwe buri bushire, umuntu wese yumva. Ariko hari ibintu bishyashya Imana ikora bitagize naho bihuriye n'ibyo utekereza, kandi bishyashya bishobora kuza bikamara n'ibyo wibwiraga byahuriramo hagati na bya bindi bikagenderamo, ugasigara uvuga ngo koko ndabona Imana yarakoze ibintu bishya. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Ibintu bishya ku Mana ni byinshi. Hari uwigize atwigisha aravuga ngo mu ijuru tuzahabona iby'amaso atarabona, ariko ndugu yango no mu isi hari ibintu amaso yacu atarabona. Ninaha Imana izagira ibindi bintu kwereka, kuko hari ibintu utarabona, hari ibintu utarabona rwose. Nk'umuntu urira ku isahani ya plastike ntabwo azi ubwiza bw'idongo. Hari abantu bimutse ku madongo batakiyariraho. Nk'umuntu urisha ifurusheti, hari ufurusheti bugura 150, ntabwo azi ko hariho n'agati kagura 18,000. Ibyo ni ibintu byiza amaso atarabona. Umuntu washatse umukobwa mukoye 150, hariho n'abakwa 20,000,000. Ibintu byiza biriho nuko amaso yawe atarabibona. Umuntu wiyorosa ishuka yaguze yitwa runyerera aba yiyorosha. Ariko hari na jyewe nzi ishuka y'400,000, ishuka gusa ebyiri zigura 400,000, kuvureri igura 560,000. Ubwo ni ukuvuga ngo amashuka abiri na kuvureri n'udusego tubiri ni miliyoni. Ubwo hari ibintu amaso yawe atarabona. Ubonye unyonga igare uba wumva ari ibyo, sibyo nshaka kuvuga. Ariko ibyo inaha hari ibintu amaso atarabona. Umuntu ubonye inzu y'i Kigali yitwa City Tower, iyo umugejeje inayiro bagira ngo avuye mu mujyi wo ku Gikongoro, aravuga ati se narindi hahandi? Hari ibintu amaso yawe atarabona, hari ibintu amaso atarabona. Ubu nka Safaraho hari yitwa mwarimu, hari ibintu amaso ye atarabona ari umupastori. Ubu nka Barakagiraho ndi nitwa umuvugabutumwa, hari ibintu amaso yanjye atarabona ntaraba umushumba, kandi mwakumva mubirwanyije. Bisaba iki kuba umushumba? Bisaba kuba wubaha Imana, ukunda itorero n'intama. Si ibyo bitatu ufite ishyaka nta kindi bisaba. Kuba wubaha Imana, ufite ishyaka ry'umurimo w'Imana, ukunda intama, kandi warashije inzara kugira ngo udakoramo, uhita uba umushumba rwose wabirangiye. Imana ihabwe iki? Nta kindi bisaba. Turasomye, nimwumve uko dusomye. Hano turasomye ngo Yesu akiza igipfamatwi kidedemanga kandi kitumva, avuye kwa wa mutware utwara umutwe w'abasirikare, avayo aca ku iriba rye ahura na wa mupfakazi mu gice cya 4, arazamuka muri iki gice cya 5. Muze kubisoma mwitonze, muraza kubibona. Ageza muri iki gice cya 5 asanga abantu buzuyemo abadayimoni benshi, aravuga ati uyu mugoroba nta kindi kintu ndi bukora uretse kwirukana abadayimoni benshi mu bantu.
Bibiliya iravuga ngo yirukana abadayimoni benshi mu bantu akoresheje itegeko. Akoresha itegeko. Igice cya gatandatu kiragaragaza ngo avuye kwirukana abadayimoni benshi mu bantu akiza umugore wari umaze imyaka 12 ari mu mugongo arwaye uburwayi abarokore twese twarabwigishijwe kubusubiramo ni ikintu rwose waba uri mu marira umwanya ubusa nta muntu utazi uyu mugore muri Bibiliya ni nka Yona ni nka Mose ni nka Morodekayi abo bantu barazwi ntimukabatindeho mujye mutambuka mwihuta abantu barabamenye ahubwo mujye muvuga ba Serofohadi abitwa ba Kishi abitwa ba Yemima na ba Keziya ba Yobu mujye mubarekana barazwi hari abantu bari muri Bibiliya batazwi mujye mu gutyo avuyeyo akiza umugore wari umaze 12 ari mugongo ubwo kandi twabyumvise avuye gukiza uyu mudamu yicaye i Nazareti Yesu amaze kuhicara aravuga ati maze iminsi nkora ngenda nahamagaye abagabo 12 bitwa intumwa zanjye ariko nongeyeho n'abandi 70 bitwa abigishwa banjye reka nsigarane n'izi ntumwa nohereza abigishwa mu bitandukanye hari intumwa hari n'abigishwa yohereza abigishwa 70 bajya kuvuga ubutumwa asigara i Nazareti musome igice cya gatandatu ngo yasigaye i Nazareti ntiyajyana nabo ariko arababwira ngo mbahaye ubutware nimugende mubwirize mukize indwara mwirukana abadayimoni muheshe abantu ubuzima hanyuma nimugoroba mugaruke mu mpera poro yuko akazi kakozwe ndashimira Imana kwiyo tuvuye mu murimo tuyibwira ngo tuvuyeyo uko byagenze kose akira raporo izina ryawe nirihabwe icyubahiro ubu raporo ya Holy Nation irararayo raporo ya Penueli irararayo raporo ya mwese raporo zanyu zirarara hano hakurya kandi mbese na mahirwe akomeye hanyuma ngo bariyo mwumva ko yabahaye ububasha ngo barabwirije we umuhungu wa mbere yaranejeje Yesu yarababajije raporo nka saa 2 z'ijoro ati ni mu mpera poro rero byagenze gute aho mwagiye Fure byagenze gute aho giye Sekamonyo byagenze gute Holy Nation byagiye ngo umuhungu wa mbere amubwira ati mwigishe nabaye nyigira ibiganza gutya numva abazimu barashwiragi ati ni ukuri ko Imana waraduhamagaye si ngombwa kuzajya ujyana natwe jya wisigarira hano natwe tugende kubera gukorana n'Imana kanya gato baba berikujije shebuje ubaho ubushobozi bamwirukana mu bye basigara ari bo babisigayemo nawe aravuga ati simpaba kandi iyo nyirurwa adahari inyamaswa zica mu mihati wa kabiri batangira kwirata kw'abadayimoni babumviye hanyuma Yesu ngo abona shitani yaza bakurikiriye mu bwibone niyo mpamvu nimubona mwakoreye Imana twakoreye Imana ntidukwiye kugenda twirata ngo hahiye ahubwo dukwiye kugenda tuvuga ngo Imana ishimwe yabaniye natwe rukurazo uzongera utugirire neza ntazaba ari njye ahubwo izina ryawe rizaba ari ryo rihabwa icyubahiro basoje ngo shitana bakurikirira mu bwibone bukomeye ngo Yesu amubona bataramubona ndamushimira ko ajye tubonera mbere ngo arangije arababwira ngo mwe kwishimira ko abadayimoni babumviye ahubwo nimwishimire ko amazina yanyu yanditse mu gitabo cy'ubugingo dore mbonye shitani yabasabye ngo ibihungu birarakara kwari tuzi yuko dushyigikiye none urimura usiko ariho gushinga amadini byaturutse amavuta mfite nahita nshinga kanjye amavuta mfite bahita banyoboka ngo aba bahungu bose baragenda asigarana na babandi 12 muri babandi 12 baryamye mu gitondo Herode afata mu umwe amuca igihanga ndashaka kubibutsa ko kubana n'Imana bidakuraho amakuba ariko kandi gukorera Imana bitera kurindirwa mu makuba kabone niya makuba je twe dukomerera mu makuba ko birira vuga ngo durushishwaho kunesha nuwa dukunze kuko amakuba yacu atera kwihangana no kunesha uko kwihangana kugatuma turushaho kunesha ibitugerageza Yohana bamuciye umutwe ngiye gukoresha ijambo ariko ndibasabye ndikoreshe ndari basabye ubwo no bufatanya cyaha
Ehe sawa wagenda nakwemera kugenda genyine Umvuko hano Yesu Yohana bamuciye umutwe mvira ijambo narimba sabyo kuvuga avuyeyo ni yajya kukiriyo ngo ajya guhaza abantu 5000 ugeze hano wahita uvuga ngo Yesu ni umugome n'iryo jambo nashakaga kuvuga ariko ndibasabye none mwaryemeye ubwo mwese murarivuze ariko siko tuvuze nuko ariko twashakaga kuvuga ariko siko tuvuze ntatwumva cyo noneho oya ntabwo yatwumva nawe n'umuntu mwiza kandi cyo roho mutagatifu abereyeho nicyo noneho ntabwo akije ntagiye kukiriyo cya Yohana baciye umutwe kandi ari umuntu we ahubwo agiye guhaza rubanda nicyo nari nshatse kuvuga bisobanuke ko hari igihe Yesu asiga iwawe bipfa akajya kubikiza ahandi kandi hose akitwa Yesu kwa Yohana barawuciye ni umwigisha yaramuhamagaye musome ngo yamuryamye mu gituza yamukoreye ibintu bitandatu nari butindeho ariko bamuciye umutwe Herode Yesu ntiyajya no kukiriyo aca ku rugo yigira kimisagara kugaburira abantu ravuga ati wapfuye yapfuye ariko mwibuka ko yaramaze kwirata mu minsi itamutse ngo mubabyawe n'abagore nta uruta Yohana nyumvira kandi hari igihe yarasiga yirase ku badayimoni agasiga bakubyina hejuru akagira ngo ntacyo yavuze akajya gutabara abandi wowe bakurebye bakagira ngo Yesu yakuvuyeho iyo ahindukiye gato azana imbaraga zidasanzwe izina rye rigashyirwa hejuru nicyo gituma twumvise ijambo rivuga ngo dore ngiye gukora ikintu gishya hari ibintu abantu bakumenyereyeho Yesu adashaka ko bongera kubona igice cya karitandatu kirakomeza kibigaragaza yagendesheje amazi hejuru y'inyanja ageze ku gice cya karindwi Bibiliya irabivuga ahinyura inyigisho z'abafarisayo avayo iki gice rero twasomye cya karindwi umurongo wa 31 yari mu nzira atashye avuye hano hitwa Itiro arimo yambuka ubwo Tiro ni nka harya hano hitwa Rukurazo ubwo Tiro ni nka Rukurazo arimo yambuka Sidoni nka Kibagabaga arimo yambuka akubitana n'abantu kandi bafite umwana urwaye urembye umeze nabi ufite ikibazo gikomeye arangije ngo aramureba nabo baramwitegereza baramubwira ati mwigishe twembwe dufite ikibazo cy'uyu mwana uyu mwana avuka yavukanye amatwi adakora iyo avuga ntibyumvikana iyo agiye kukubwira tumva nkubwira aravuga mfa nkubwira twari duturanye n'umwana yitabye imana cyangwa se yaranapfuye byose kimwe hari ibintu tuzajya tutazi byari byo kwita gupfa no kwitaba imana mbona byose ari kimwe ko nta uragaruka ngo tubwire ko ari ho avuye abantu bitabye imana ni mwebwe wanga umuntu washize mu mwuka aba yapfuye umuntu muzima niwe witaba imana ubu ni mwe mwitabye imana biriya byose ni imbaraga z'agakingirizo ko kubeshya bitabiriye icyo gikorwa ngo mutababara mukababara ariko aba yapfuye aba yitabye imana yananiwe kwitaba imana bakijya inama agiye ari umusinzi agiye ari rararara ngwino none aha witaba imana mujya inama ejo uzapfa ibintu muza mubeshya kariya ni agakingirizo kugira ngo abantu batiheba batujijisha abandi tugahagarara hano ku ruhimbi barakagira yari umuntu mwiza ya yu kandi harimo uvuga ati sije wahera amadini n'amatorero muzatugenzurira ikintu cyo kubeshyera ku murambo muzakitugenzurira abantu bose bapfa ni beza aba bantu bose bapfa ni beza barabavuga we kibaza uyu muntu nimba koko ijuru riba hagiyeyo cyangwa yanagezayo hariho n'abatubwira ngo yarangije kuruhukira muri purigatori ariko umuntu muzima niwe witaba imana ni mwikomera amashyi ko mwitabye imana uyu mwana baramuzana azavuga nk'uwo naringiye kuvuga yitwaga Misago ise yitwa Simeo umukuru we ni Maria
mushikiwe na Kanizio na Bernard ndabaze turaturanye wacu nigize kumubwira ni misa ninarose atici ninarose ndimo ngenda mu ndege ati ndi mu kirere meze neza ati mbona ibintu biryoshye bimeze neza icyo gero sinitwaga barakagira sinanitwaga Pascal nari mfite ukundi nitwa byabasaba kunyinginga kubera rero barokora bamenyereye ibintu buri gihe byo kubahera ubuntu niyo mpamvu ubona ni ijambo ry'Imana muri pfusha ubusa muri bonera ubuntu ndirimbo muzi pfusha ubusa muzi bonera ubuntu ababigisha mwumva nyina ari ibisanzwe ariko hari abantu babuza bababwiriza hari abantu babuza babaririmbira hari abantu babuza babaha ubuhamya kubera ko rero twebwe tubibonera ubuntu buri munsi tubona ari ibisanzwe ariko bino bintu ntibisanzwe icyo gihe nitwaga majyanjyari matarika rutwe none umva uko yambwiye umva uko yambwiye yarambwiye ngo wowe rutwe yaradedemangaga nyine agira ngo nkumvishe imbaraga zo kudedemanga wowe rutwe tete mu ndege uyu mwana nawe niko yarameze niyo yavugaga nibyumvikanaga ariko ngo Yesu ahagere haleluya ngo Yesu ahagere baramubwira ngo uyu mwana afite ikibazo gikomeye Yesu aravuga ngo uyu mwana kuko yarenganiye mu bantu ntabwo ndi bumusubirize mu bantu ahubwo ndamukura mu bantu mugarura atakira uwo batekerezaga ngo amukura mu bantu niko twasomye amukura mu bantu haleluya aramwihererana acira hasi akurugutura amatwi ye aramubwira ati genda wumve iby'abandi basore bumva genda wumve iby'abandi bakobwa bumva genda wumve iby'abandi babyeyi bumva arangije abwira uwiteka ngo nasibuke agende nawe avuge byumvikane uyu mugoroba muri iki giterane Yesu akwihererane ugende atari wowe batekerezaga Yesu akwihererane utunguke muri karitsiye atari wowe batekerezaga ejo aho wirirwaga mu isoko bibaza bati uyu niwe cyangwa siwe uyu niwe cyangwa siwe hambere handagira ingurube hambere handagira ingurube naragiriye umuntu ingurube ndaziragira akajya memba amapera akambwira ati wurira igiti uryayo aguhaza umanuka akambwira ati kandi kugira ngo utayashyira mu myenda jya wurira nta kintu wambaye uyarire mu giti urya guhaza umanuka ndayarya biragenda neza ubu abarokore cyangwa se abantu mugira ibikomere bibi bituma tutazabona n'umugisha uziko abantu iteka ryose bahora basenga amasengesho yo kwihimura mana uzangirire neza Fred wampingishije akiriho nanjye mwereke kutabara nimushobora ahubwo musubira inyuma mushimire bariya abantu kuko bagize uruhare rwo kugira aho mugeze nubwo yari mubi ariko iryo joro ryaracyeye mubashimire nabo mu ntambwe ijana wateye afitemo metero ze kuko yaraguhingishije urarya aragupagashisha urarya guhekesha abantu umenya guteka waraje nabyo uzi byo kwiri kuvuga rero ngo nyokobuja ntabwo wari kuzabona ishuri ryigisha guteka iyo nyokobuja atakunyohageza kuriya ubusiga uzi gutekera umugabo wawe neza ugenda gake ahubwo uzasubira inyuma umushimire mubwire ati warakoze guhaha ngateka ukanampemba nkarya abantu iteka bahora bashaka kwihimura no kubabaza no kwereka abantu bahoze aribo bakuru kuri bo ko nabo hari aho bageze hanyuma rero umukecuru umunsi umwe nagiye kumuragirira ingurube ntizahaga umva rero icyo ngiye kuvuga arambwira ngo uzapfa nayo mavunja n'urwo rusatsi ngo n'urwo rutwe rubi ngo ruberamye urutwe rwanjye ngo ruraberamye ariko ntacyo buryo ukurusha umutwe abakurusha n'ubwonko ye noneho aho niyakiririye Yesu arandeba aravuga ati wangu Pascal nzakugirira neza
nkwihererane hanyuma nzamamaza ishimwe ryanjye kuri we n'abana n'abamukomokaho bazabimenya. Yesu aranyihererana nkuri wacu mu cyaranzana mu mujyi kwa kundi twese twaje buriya dushubije amaso inyuma twabimenya arandeba arancunga rwa rutwa rushyira ku murongo n'ukuri ko Imana nta rutwe nkigira kera nanjye ndabizi ko nagira gurutwe niba rwabagama abazimu nabyo nzi niba rwabagama amazi nabyo nzi ariko nanjye numvaga arundemereye rwose ariko ubu ntiwambaza ngo rubaye. Noneho Yesu aranyiherana ararucunga ararumanura ararufinyora abirangije neza ankubita agakiza numva ndagafite mpindura uko aminduye amaze kumindura uko aminduye antiza n'akanwa hanyuma wa mukecuru ashyingiza umwuzukuru umwuzukuru antumira mu bukwe ko ari ryo uzaba muhuza bikorwa cyangwa se koordinasiyo umusangiza w'amagambo ndagiye rero ntabyo nzi nta nibyo nkora ntazagira ubintoramo ariko umunsi narabikoze ndabikora birakunda ndabikora ngeze hamwe abageni batamikana birananira mpita nibuka yuko turi no mu miruho ikomeye ndabwirana ibintu byo kwirirwa mutamikana bizatuma murindirana bituma umwe muri mwe yicwa n'inzara ni murye twasenze hanyuma turi mu bihe ibintu byo kwirirwa ngo sindya taraza ntabwo dutahira rimwe n'intinda y'urya zajya ndye bihari ngayo ngo barariye ndangije rero nsohotse mbona umukecuru arimo aravuga ngo undarambira turi ya mukecuru niwe arimo ahamagara ndamwitaba ni mukecuru ngo ye mwa ni karame mukecuru ngo barambiye ngo uri umwuzukuru wa Verediana ni ngo none se ngo uri cya cyuzukuru cy'urutwe uwanze ngiri cyuzukuru cy'urutwe ariko ntabwo azi ko Yesu yanyihereranye ngarutse ntakiri rutwe ahubwo ngarutse ndi umukozi w'Imana barakagira Pascali uyu mugoroba Yesu akwihererane muri Yesaya twasomye ngo mbese ko ngiye gukora ikintu gishya ntabwo kizamenyekana umuntu ukwegereye mubwire ngo Yesu agukorere igishya kandi kimenyekane nsubiye muri kiriya gitabo twasomye cya Mariko nkagenda muri iki gice cyaho cya cyenda nsubiye muri kiriya gice twasomye cya Mariko nkajya muri iki gice cyaho cya cyenda niho musanga ngo Yesu yarakijije umwana warwaraga igicuri mureke tuhasome nsoze dusenga dusome iki gice cyaho cya cyenda dusome umurongo wa 14 haranditse ngo bageraho abigishwa be bari babona iteraniro ry'abantu ribakikije n'abanditsi bajya impaka nabo uwo mwanya abantu bamubonye baratangara cyane barirukanka baramusanganira baramuramutsa arababaza ati mwabagishaga impaka z'ibiki umwe muri bo aramubwira ati mwigisha nkuzaniye umwana wanjye utewe na dayimoni utavuga aha musanze hose yamufashe amutura hasi akamubirisha ifuro akamuhekenyesha amenyo akamugagaza mbwira abigishwa bawe ngo bamwirukane ntibabishobora arabasubiza ati yemwe bantu b'iki gihe mutizera nzabihanganira kugeza ryari nimumunzanire baramumuzanira dayimoni abonye Yesu umva igitangaza dayimoni nabo mwitonde bazanye umwana ntabwo umwana abonye Yesu na Yesu ntabonye umwana ariko dayimoni iri mu mwana ibonye Yesu uyu munsi Imana ikora ikintu gishya ibintu bikurimo biba ari byo bibonana na Yesu wowe ntacyo utwaye hatahe wowe ibikurimo bisigarane na Yesu bivugana dayimoni abonye Yesu atitiza uwo mwana cyane aramugagaza amubirisha ifuro amuhekenyesha amenyo ngo arangije Yesu yitegereza umwana atya abaza se ati uyu mwana wawe yafashwe ryari umusaza aramusubiza ati yafashwe akiri umwana akenshi cyane amuta mu muriro cyangwa mu mazi ngo amwice ariko nimba bishoboka tugirira imbabazi udutabare Yesu arabasubiza ati
vuze ngo nimba bishoboka byose bishobokera uwizeye izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro uyu mugoroba byose bishobokeye uwizeye ariko nimwumva ijambo rigufi yangiye kuvuga mutatekerezaga ko ngiye kurivuga muratekereza ko uyu mwana wafashwe n'igicuri atacyandu yakiri umwana abantu bararwaza baravuza biranga nimunitegereza abantu bakuru bari hano ari umumama mu bakorera Yesu mu cyacuru ushuti yange yaza kubidufasha n'abantu bakuru cyane abaganga mwabidufasha mbere twari dufite imyumvire ikomeye ivuga ko umuntu urwaye igicuri imbere y'amasaha abiri ko kimukubita hasi nanone reka dusangire ijambo mbibasabe mbikoreshe ijambo ngiye gukoresha ndikoreshe iyo wabaga wicaranye n'ugwa igicuri ngo mbere y'amasaha abiri bya jambo ngiye kurikoresha akumva ngo akagusurira n'iryo nari ngiye kubabwira nyine kurikoresha gusurirwa umusuzi mwabyemeye akagusurira ngo nawe wabaga wanduye ngo cyara gufata hanyuma uko kigenda gikurira muri wowe abantu bakazabona wikubise hasi iki gicuri rero cyara natwatatse natwa abakristo twahuye n'abakristo gito usi wanona abantu benshi muri twe barwaye igicuri kandi giye kizagufatira iyo kimufasha kiramujwigiriza akarebura akabiri furu iyo kimufasha kandi kigira igihe kandi cyokanyagwa uziko kidatinyi uziko utwara imodoka ukirwaye uziko wambara costume ukirwaye ngo ariko iyo kimufashe kiramugagaza no hasi ngo pa iyabonye abagore bibagiwe kwambara kiramufata kikamubirisha ifuro agakanura amaso niho kimufa iyo kimufashe iyo badukanye ibintu byo guteza imbere umurimo w'Imana niho kimufate kiramujwigiriza akabirifu iyo kimufashe anyuze ku kabari umuro inzoga iramufata niho kimufatira Yesu aramubwira ngo uyu mwana wawe yafashwe ryari aramubwira ngo yafashwe akiri umwana dukiriza umwana niba bishoboka Yesu turavuze ngo nimba mishobora byose bishobokera uwize harya wowe cyagufashe ryari barizo umuntu kwegereye ngo wafashwe ryari wafashwe ryari ko twari tukuzi w'ubunyangamugayo wafashwe ryari ko twari tukuzi ukuri kuzuye wafashwe rya ko twari tukuzi wo gukunda imana n'abantu b'imana wafashwe ute uko rero umuntu agenda atindana n'abarwayi na wararwara ubu hari abantu biyomoye ku mana batagishaka no kuyiba iruhande aba rero nabo barimo baradushakisha natwe ngo badukubite ikicyuka tugende turemba gake birangire kidukubise hariya hasi kitwesuye kandi iyo cyakwesuye biba bibiwe jya kumva mushumba ahagaze hano ngo itangaza ariko risa n'iribabaje ngo twabamenyeshaga ko runaka atakira urugingo rw'itorero ryacu ngo kuberiza impamvu ni igicuri cyamukubise hasi yananiwe kwivuza hakiri kare indi nkawe nanga umuti kare kuko ntuhenda ntunababaza n'ukwemera gusa ko wafashwe ukararamuka ngo umuti hanyuma Yesu agakora ikintu gishya muri wowe ngiki gishya Yesu yagukorera bya bindi ukeneye ukabibona nuko wabanza ukakorerwa consultation wamara kumenyekana indwara yawe bakaguha umuti Yesu akabakoza ikintu gishya mu buzima akabakoza ikintu gishya muri wowe akabakoza ikintu gishya mu muryango akabakoza ikintu gishya mu nshuti itorero rikunguka natwe abana b'Imana tukunguka uyu mugoroba mbifurije guhura na Yesu akabihererana akabakorera ikintu gishya mu moko yose mu buryo bwose amahoro y'Imana aruta y'umuntu yamenya nabane natwe twese mugira icyumweru cyiza mugira uwa mbere mwiza kandi abashumeri mwihangane abakora mu byuka n'imbaduko twese hamwe tugwirize hamwe ubuntu bubonerwa muri Kristo Yesu amen amen Yesu ashimwe
muri riteraniro hari umuntu wumva ashaka gukira izimbaraga z'igicuri agakira uburibwe bw'icyaha duhombe kamaso yacu waraguye ntiwabimenya wagezweho n'ingaruka z'uko warwaye ntiwabimenya cyangwa nturanakira Yesu umwami n'umukiza ibya Yesu byumva nk'inkuru ariko uyu mugoroba turaguhenda henze ngo wakire Yesu umwami n'umukiza wawe ubaye uhari muri riteraniro utarabatizwa mu mazi menshi umubatizwa